Phone ariko ntuyifate. Mbwira impamvu, baby, oh, udafata phone. Ndahamagara kuri phone ariko ntuyifate. Mbwira impamvu, baby, oh, udafata phone. Ababyeyi ba Angariya, reba uburyo nsigara nitambikira noneho. Reba abana ni gutya, nsigaye ntukibona abana bakagana. Twazanye n'ibuno mwa. Izi drip ahagaze. Mwirebere, njye sinkivugana, abaye bubu papa wanjye. Reba, ni gutya. Ahubwo se Cyakoze papa. Ntabwo ndi gutinda nyine, urumva? Reba, mba ngiye kureba icyana nyine ngo ngihe amawayisi. Mvuye ku cyana kimwe ngiye kureba ikindi. Ubwo ni za strategy. Umwana nandikaho urukundo, undi nkandikaho abana ntibayoka. Ariko se buriya mukuru kw'Imana, ahubwo ibintu by'abana byo gutendeka abakobwa bo mu ngo bizakunda? Azahakura imbwa yiruka. Oya, reka mbabaza bundi. Urumva wari wambara ku nkweto imwe irakurambira. Rero turi ahantu hari abana beza, ugomba gufata icyana ushyira ahangaha, ikindi ushyira ahangaha. Ngiye gasosi, ndazwi papa. Agasosi we, bazagukuramo iryinyo. Oya. Nibyo ngo umuhungu asigaye ankorera, ibyo sinabyiha. Bazi ko nawe unkunda, wambaburiye ukaza tukibanira njye nawe. Ndahamagara kuri phone ariko ntuyifate. Mbwira impamvu, baby, oh, udafata phone. Ndahamagara kuri phone ariko ntuyifate. Mbwira impamvu, baby, oh, udafata phone. Ndababaye, ndashavuye kuko ntazi ikibazo ufite, mukunzi. Yuhu. Bose mbwira niba hari ikosa nakoze ndikosore. Mpoze nk'aka minisitiri ebana mwana, noneho nsigaye mfite na taille mama ebana noneho. Ebana agasore k'akajene nanjye birazwi, ariko reka ngereyo sha. Gakeri! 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 Ariko uriya musore di yabaye ati. Ngwino ujye kureba uriya muntu uri gukomanga. Ko ntari ndi guteka. Kinga uriya muntu turebe ngo ninde. Ko rero mabuja nawe uretse mukingure ndebe uwo ari we. Eh, ni gasosi uje. Nisheje kundeba. Dore urukweto yambaye, ngwino urebe. Ujye mu gikoni vuba vuba nze kumureba. Asanze hano hatameze neza. Urukweto yambaye, ngwino urebe. Enda agafunguzo. Shana, nagukumbuye we. Umeze ute? Sha, wambabare ukongera ukandeba, ongera umbwira. Chéri, karibu kabisa. Iminsi myinshi. Umeze ute? Meze neza, ngwino wicare. Ndabona warahindutse. Nari ngukumbuye. Iwanyu ndabona hakeye. Nta kibazo, ameze neza. Umeze neza ariko? Ah, iminsi myinshi. Nusa amakuru. Sha, ameze neza tu, nta kibazo. Yego. Umeze ute? Meze neza. Mbega warahindutse! Ego, gute ubwo? Uzi ibyisho byawe uburyo bisa none? Ah, wimbeshye. Urasa neza. Uzi ko njya nkorera nkahita numva ntabwo kwamagana. Mbega nzahe abiwanyu ikisi cyagushimisha. Uzabe icyo ubona kibakwiriye rwose. Shashira, iyo ndyamye mu gatuza gutya rero njya numva nemereye nk'uri muri Edeni. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Wareka nkongera nkakureba mu maso se rimwe ngo ndyama mu gatuza se, sibyo? Awe mbisha akagoma. Uragakunda? Numvise numve. Nari akaririmbo kitwa si ubunini nkakubwira sinsanga ukazi. Bwira nyine numve. Mbega ubwiza chéri, wemera kuba uwanjye ubuziraherezo? Cyane rwose. Basi. Nzakora iki se kugira ngo nzakugumane? Numvishe akaririmbo kari kunkora ku mutima se nanjye. Wakanyumvise sinumva. Nkongera uryame hano rero. Kanze nkakumvishe fresh ngo zana ziriya écouteurs ukumva. Ni akaririmbo kande ka Marone, uragakunda? Kanumve numve. Ah. Shusho, uretse se. Chéri, wowe uretse kwitaba telefone. Sorry chérie, sibyo? Ni umuturanyi, sibyo? Nta kibazo. Hello? Wewe nkunda. Sha, umva ntabwo meze neza, ni ukuri kw'Imana. N'ubu turi kuvugana nyine ni ibintu bigoye bébé, urabizi ko ntacyo nakwima, ariko nta nubwo naguca inyuma, sibyo? Ntukajye unkekera, sibyo? Ibibazo ndimwo nawe aka kanya ari wowe wasara, sibyo? Aka kanya nyine wa mushuti wanjye, urumva, umutipe nyine mushiki we nyine yagize ibyago, sinzi ikintu gihise kimwica. Sha, ubu bantaye mu nzu, ni njyewe ndi kumwe nawe aka kanya, arapfuye aka kanya, bamundyamishije mu gituza, niwe mfite none, sindi no kukubeshya. Oya, numura amaze amasaha nk'atatu apfuye mwana. Ubu se urumva nasohoka abandi bose bahuruye? Oya chérie, ndagukunda kandi nta n'undi ntekereza we. Yes, sawa rero, sibyo? Mwah. Shusho, akaririmbo Umurambo? kameze gate? Nta n'isoni ugira ahubwo. Njye muri aka kanya barambaye umurambo. Chérie, uburankuzi iki koko? Umva wakigegera we. Niba ubundi nayo mbizi ko unca inyuma, urumva? Ariko ugiye kubona ibyo ngiye gukora none. Ariko chérie, ndarengana, ni Nta ukuri ko nari ndi kupfa kwivugira, ni ukuri. Urambara kwambara n'umurambo koko? Chérie, ndanagukunda, ni ukuri ko nta n'icyo ntagukorera. Urankunda, nta n'isoni ugira. Ni ukuri ko Imana ndagukunda kandi mba nkwitangira muri byose. Mu murambo, ukunda umurambo, nta kibazo. Chérie, ntabwo Ariko uretse nze nkwereke. ntabwo ari byo navuga. Tuza turabonana buretse. Ariko chérie, ni ukuri ko Imana ndarengana, ni ukuri. Chérie, ndagukunda, ni ukuri ntacyo nagukorera. Ariko se ukunda umurambo gute? Chérie, Ukunda umurambo? Chérie, ariko se hari ikibazo? Umva aba bagore bawe usigaye wirirwa untendekaho. Ariko ubuhungu bw'iki gihe bwabaye bute koko? Nta n'isoni, ukaririza. Mana, chérie, ni ukuri ko Imana ndagukunda kandi ni wowe nkunda wenyine, ni ukuri. Rira amata noneho tuyanywe. Kagaho gato nge Ariko chérie, ni ukuri ko Imana ndarengana none. Chérie, ni ukuri ko Imana ndarengana. Wisate yaturutse kandi. Kandi se wowe hano niho waje kureba umurambo? Ngo ngwiki? Umurambo? Wisate kwandika umufana. Uyu ni chéri wanjye rero. Ngo ngwiki? Ngo ni chéri wawe? Ni chéri wanjye. Ariko Ubwo se hano niho murambo uri? Ariko ubuhungu bwihaye gutendeka ye. Ego, ngo uyu ni aka kanya situvuganye ngo wari uri kumwe n'umurambo, uyu nguyu yabaye umurambo. Ehehe, umva ayo matermine niyo basigaye baharaye, bakagera ahantu ngo uhise bari mu byago, ngo umurambo, biri mu murambo. Ni gutyo. Ariko ngo bareke nkwereke. Yumva. Mwese ndabakunda, ni Ariko ibintu ashyira hano dukoreshe. ukuri. Ukuri ko Imana ni ukuri, mwese ndabakunda, ni ukuri. Baze umujyane mu cyumba. Ntabwo tubyumva, tujye. Ubushati yikwezemo, umva. Kadukiza. Umva, garuka hose tukwereke isomo. Gihore kagenda. Umva gihore uze tugenda, ariko buno buhungu bwihaye gutendeka. Umva, tugomba kubukosora ku buryo butazongera. Iyi ni imirabyo, inkuba ziri inyuma, ariko ku buretse buryo turaje azajya tukwereke. areba abakobwa akabatinya, agakunda umwe. Tugende bihore. Umva, buretse. Umva, ku buryo batazongera rwose. Kazonga ni isomo nkwereke.